ndikuvuga nyine twikundanire mu kiganiro ukundana mushingo tendo aho yari ko se wankunze nuko se bakubaza guys waje byo rukundo aho mayi rukundo yego umuntu dukora ari kiganiro nta nkundara ngo muri fie wi wampa rukundo ariko rutore Zabu rukundo umuntu akagwiye ngo rutore wamenye rutora mu rukundo guys no no reka nkwereke sibyo tugiye gukora campaign sibyo muri comment abantu ijana nibuzura bakatubwira ngo mu rukundo uzaruma uzaruma urabyemeye ndabyemeye ntago mujya mutera comment ngo zigere muri comment ijana n'ama video make hano kuri M250 TV ariho comment zigera mwisha niba zitera nimwuzuza comment ijana muvuga munsabira urukundo kwa Fiete dore ni umukobwa mwiza w'inzobe w'ikizungereza rero guys mumbabarire munsabira urukundo andikeho ngo muhe urukundo shyiraho na gati umukobwa yigeze kunyandikira agapapuro nda kumurega neguri mwiza muhungu shanje barantinya gapengo babonaga none bakubita inkanda bi ibyari iki imisuzi gute ubu yambaye kagukanda gasoro wari umugani nanjye naye nakuze nkuru aho usanze iyo munsi giri bwa bonze nyakubita ganga mu nzira ati nishira kuburira ukaba umwana ahaha kabaye nta nabi kwicisha imbeho oya ariko ikintu bita ubucuti mu rukundo ni ikintu gikomeye hello hi M250 TV fans friends and family hello friends and family how are you now how are you feeling today twagarutse mu kiganiro cyacu Ruganze TV show it's your boy Muhire psychologist aka Mr. Ruganze ndi kumwe na mugenzi wanjye mukobwa wanyu wacu wanjye it's your girl yes Fiet poet Miss Ruganze twagarutse ikiganiro cyacu Ruganze TV show nk'ibisanzwe hano kuri M250 TV murabizi tugenda tubagezaho ibintu bigiye bitandukanye bijyanye n'urukundo imibanire ubundi bintu bikarushaho kumera neza cyane ngira ngo turabashimira cyane ko mugenda munatwereka ko muri kumwe natwe mu biganiro tugenda tubategurira umunsi kundi ibintu bikarushaho kumera neza cyane Fiete how are you doing I'm fine. Tizo njuzu urinzuzi. Ibyo bintu bishatse kuvuga iki? Tizo njyo nyine. Injyo ni iki? Injyo ni ibimene by'inkono. Inzuzi. Inzuzi ni imbuto ziva mu mwungu. Kuki se umuntu wamubwira ngo tizo njyo urinzuzi ni izihe nyungu zo kurya inzuzi? Va muri byo nyene bitagufitiye umumaro uzi urureba ibigufitiye umumaro. Eh. Inzuzi ubwo zifite umumaro. Umuntu ushobora kuba utanafite injyo cyangwa nta n'inzuzi zihari agiye kuguha koko ngo uzirye nyakuzirya ari ukuzimiza ati izo njyuzi urya inzuzi. Tibyo. Va muri ubwo buyobozi ujye mu bigufitiye umumaro. Tibyo. Of course. Nibyo. Ubeze neza. Ubeze neza cyane. Ibintu ni amahoro cyane. Ni amahoro masa. Amahoro masa. Naho ngaho rero tizo njye uzurya inzuzi. Tizo njye uzurya inzuzi. Guys, mu tizo njye buze burya inzuzi. Njye gukora yawurute. Ey. Shaka gukora yawurute. Cyangwa nkorere. Nkorere igihumbi. Korera bomba ya shokora. Kagiye se njye bomba ndamu. Yawurute bwo nizo zitari z'abana se. Yawurute ntabwo ari z'abana zifite n'umumaro ukomeye cyane. Korera yawurute. Njye kuvuga umugani wa Zuzi. Ugiye kera. Ugiye kera. Arya ubwini.
Obuki. Obugino. Obugino no obuki. Obono obugino nyine. Kugiye kera abantu madeho wanyira. Eh ahinyuzi. Akagiye kera ahubwo gahinyuzi ntwa. Urugiye kera ruhinyuzi inkwa. Ugiye kera abona madeho wanyira buka. Ugiye kera abona umudeho wanyira buka. Uwo ni umugani. Mhm. Of course yes. Yeah. Uh-huh. Ugiye kera ahinyuza umudeho wanyira buka. Nize ikigoroba. Mhm. Sano ndi mite gukosora. Nikosora, nange gukosora. Nikosora. Cyakongenda ne bagirwa imigenzo. Bunzigiri bwa bunzinya. Mhm. Yakubisa gahanga mu nzira. Bunzigiri bwa bunzinya. Mhm. Bigiza gusa. Umuganura wuzuza bunzigiri bwa bunzinya yakubisa gahanga mu nzira. Biramugaruka. No. Eh. Angera ukosora. Ah, akukosora ku bintu utazi. Cyari gibiho. Bunzigiri bwa bunzinya yakubisa gahanga mu nzira ati nishira kuburira ukaba umwana. Ahaha. Hey. Kabaye. Guys, ibyo bintu mwari mubizi mwebwe? Inkanda mbi. Kwicisha imbeho. Oya. Inkanda mbi ibyari iki? Imisuzi. Gute. Ubu yambaye ikagukanda ugasura. Wari umugani nanjye naye nakuzemo. Ah, wa usanze iyo. Aha. Nashaka n'iyindi. Eh. Zirazira zinga ya buruti. Imwe umweruze si ibintu bibita. Oh ya arabura kimwe. Ibintu bine byuzuza ya buruti. Yuzuye. Hari na kimwe cyo wakoze. Irabura gusendera. Sendera ugirabura aho naga keke ko kugira ko kurisha. Irabura hagaheha ko kuwesha. Yaya utasaba ngo ashume yange sinaye ngo ashume. Mhm. Aha. Irabura haga keke cyangwa gacapati. Okay. Ngaho. Mhm. Wasangana nonje kuvuguza. Mhm. Ah. Yo. Ikiga kuvugiriza. Kiga kuvugiriza. Kiga kuvugiriza nyine baracyumva. Umba yagiye haka akari ndasikiyengeye. Kiga kuvugiriza kimero. Gikoba ku muntu. Dawo. Guys barankomaguye banyeretse ko ntari umunyarwanda ariko ndo umunyarwanda gusa si imigani nyine nayo nze namwe muze kutubwira nimbi iyo migani basa barayise barayise kose wowe kucyuyize yego ra nase narayihimbiye nana hari umugani wanse ariko wowe warabyize wize literature and kinyarwanda anaho umugani inasomye ukansetsa nibuka aho nawe usomeye nuwe kwa turi kumwe n'igitabo nawe usomyemo ngukubaze nawe imituno y'urukwavu ibifasha kureba kure oya baravuga ngo hey. Imituno y'urukwavu ntiyabujije ishyamba gushya hey. Imituno y'abakame ntiyabujije ishyamba gusa imituno y'urukwavu ntiyabujije ishyamba gushya Guys, tuba time imigani namwe mugende mwibereho niba kucira umugano uje umenye impamvu. Utaho uzadusobanurira iyo migani kivuze. Utaho uzadusobanurira iyo migani kivuze. Nta kibazo. Akunzi bacu nabo bazagukubite ka yawurute dore kwikunda kubi. Yawurute izagutera inozi. Yawurute ifite intungamubiri nyinshi pe. Yawurute izagutera kugira. Ukunda cyane. Uri bubis? Nyine ni kubivuze. Guys, mutubwire, fiete ni mubi cyangwa ni mwiza? Udutima aho munsi.
guys narwaye gripe murihangana video murajya mwumva Fureka nimugira ikibazo kafashwemo kaje kuri copy original nuko tuba twanze ko tuba tubicishira ubu Guys turabakunda yo gati yanjye turi ndazi tubiri kugira ngo ubaraje bonakasomeza wende ugomba kurya isomeza ubundi urishwa unabakunze bacu barishwa kiziya urute nziguha kutarayizana ngo uyinywere hano kuri kamera tubibona ushobora kuvuta na zima nkanga kugusebye Nebo bishaka kujya nzabivuga. Ugiye kubivuga? Ubu kojeje agati mu ntozi zabivuga ubutaha. Cyangwa wabivuze. Nazira ya urute zose unwa. Kanje biransa we. Kunwe matama yaje. Biransa ko nzimwa rwose. Champiano tayima. Nukuntu bizamuye nzaza mbivuge. None ayimpa nzayikora nzakora ikiganiro nyibereke ndi kuyinywa pe. Ako tuzikundanira mu kiganiro. Tuzikundanira mu kiganiro. Gute. Nawe ko turi inshuti n'ubundi kandi inshuti zisangira kabisa na gahiye. Nawe guhaho. Warayikoreye. Nawe ujye utavunike. Udakora na kazi. Oya, inshuti zisangira kabisa na gahiye. Sindi inshuti yawe. Ya urute saka bisi na gahiye. Sindi bestos. Besti. Ako nyenza buha kujya. Sindi besti. Hoya ndi kuvuga. Ndi kuvuga nyine. Twikundanire mu kiganiro. Ukundana. Washingo tendo. Aho yari koze wankunze. Nuko se bakubaza wowe. Guys, bajye byurukuru. Wabaye urukuru. Yego. Umuntu dukora ari kiganiro nta nkundara. Ngo muri primaire ngo Guys, muri primaire agango umwana w'umunga yafataga akapapura kandi mukobwa cyangwa se akagenda akambwira ngo wamaye urukundo nibaza urukundo warutanga bari nuruye wigeze wandikirwa agapapuro se cye ari no kumumena wari kubimbwira eh barabibonaga ko ariko nanjye kera ni mu wa kane primaire nigeze umukobwa yigeze kunyandikira agapapuro ndakumurega neguri mwiza muhungu kanje barantinyaga pe ngo babonaga none bakubita ana batimbura Ani hagazeho. None se wambaye urukundo. Rutore. Guys, mwansa birukundo fiyeta ka mu rukundo. Bihepe. Tugiye gukora campaign. Dukore kangiye gukoresha campaign. Urumva? Kugira ngo ibintu cyaka byose abakunzi bacu bajye badufasha kubiza. Ndihonde. Kugira ngo bampamagare se. Imbabaza guhamagara, imbabaza gushyira muri comment ngo kundo ndi mwana. Guys, munsabira urukundo, ndashaka kwisabira urukundo fiete dore aho tugeze tukorana ibiganiro cyane ko ngo yatandukanye na wa musore muhararanye mumaranye iminsi. Umwaratandukanye nyihera urukundo, mu rukundo. Kesha agaharagwe nayo yari yagaharagwe. Fiete. Wi. Wa mu rukundo ariko. Rutore. Za urukundo umuntu akabwira ngo rutore wamenye urutora mu rukundo guys noneho reka nkwereke sibyo tugiye gukora campaign sibyo muri comment abantu ijana nibuzura bakatubwira ngo mu rukundo uzaruma urabyemeye ndatemeye Ntago mujya mutera comment ngo zigere muri comment ijana n'ama video make hano kuri M250 TV ariyo comment zigera mwisha. Nibazitera. Nimuzuza comment ijana muvuga ngo munsabira urukundo kwa Fiete. Dore ni umukobwa mwiza w'inzobe w'ikizungereza. Rero guys, mumbabarire munsabira urukundo. Andikeho ngo muhe urukundo shyiraho na gati. Nkada. Wabyemeye? Cyumva ntari uzankubita urukundo turi inshuti turi inshuti turaba besto ubwo agenda aba besto iby'ubu besto bizavaho hagiye hibyiki soulmate guys I'm trying to find my soulmate muri fiete so munsabira urukundo comment ijana kuri ino video nizuzura
tuzakora indi video tuvuge tuti wow the comment ijana zuzuye fiete aburukundo mubibona kumugaragara izuba rive bari batangiye I challenge tuyibatumiyemo so fiete rero twakomoje ku kintu bita ubucuti kundi ubucuti ni ubushuti no ubushuti no ubucuti ubushuti ariko hari abantu bavuga ubucuti igihekane nca bagikuyeho inshira bavuga inshira insharwatsi ubucuti ni iki kuri wowe yego ni umubano w'abantu babiri cyangwa se barenze ariko yari mu bijyanye na relationship cyangwa se urukundo ni umubano abantu babiri bagirana umwe umuhungu n'umukobwa nyine badahuje igitsina ni umubano w'umuhungu n'umukobwa ubucuti friendship se igendera kuri genre ku gitsina urabaje ngo ubushuti ntabwo turangira ku rukundo ku rukundo rw'abantu babiri bakundana wenda turaza kubihuza ubucuti nyine kuri wowe wakwifashisha bibiliya wakwifashisha ibyuzi uko byumva ubushuti kuri wowe ubucuti ni iki ubushuti ubwo wambwiye ngo ni ubushuti oya ubushuti ni umubano uhuza abantu cyangwa se ibintu runaka yaba amafamiye yaba abanyeshuri muri sosiyete zigiye zitandukanye uzi uko ni ubucuti mu kirundi babivuga bwita mugenzi niba mva yaba mugenzi uva ubwire mugenzi mugenzi no uzi se inshuti mu gihe mu kirundi ukivuze urumva ni umuvandimwe w'umurundi wambwiye utu tuntu yarambwiye ngo inshuti ubundi mu kirundi twita twe inshuti kuri bo ni umunyamuryango iyo umuntu avuze ati inshuti yanjye niko avuga ngo mfite kuzi koko cousin mfite marume hanyuma icyo twe twita inshuti nyine kuri bo ku barundi ni umugenzi yo mugenzi wanjye ubwo ni inshuti my friend inshuti yanjye ni brother sister whatever wari urimo usobanura rero ubucuti icyo ari cyo wari ugize uti ubucuti ni iki wowe njye naweze ati ni umubano uhuza abantu runaka yes uyu mubano rero uyu mubano nyine of course ni friendship mu rurimi rw'icyongereza niko tubyita icyo twita ubucuti busanzwe uwo mubano uri hagati y'abantu n'abandi ushobora kuba ari hagati y'umukobwa n'umukobwa ushobora kuba ari hagati y'umuhungu n'umuhungu ushobora kuba ari hagati y'umukobwa n'umuhungu ubona ubucuti atari bwiza ni bwiza pe akenshi baravuga ngo inshuti nyine inshuti ajya nta migani ijyanye n'ubucuti bahuze urugero ijyanye n'ubucuti inshuti inshuti nyacu tuyibonera mu byago ijisho ry'umukunzi rikurira irupfuye ifuni bagara ubucuti n'akarenge akebo kagi wa mugarura yes guys namwe mwaduha inshuti banaduha inshuti ariko baduha like ni ukuvuga ngo nyine ni imigani yo ni myinshi bashobora kutwandikira muri comment imigani igiye itandukanye ijyanye n'ubucuti impamvu mbigarutseho impamvu nkubwiye ibintu bijyanye n'ubucuti ikintu bita ubucuti ni ikintu gikomeye cyane niyo mpamvu bagiye iyo migani yagiye ijyaho nyine cyane niyo mpamvu nyine bagiye bashyiraho kugira bati kugira ngo itwigishe rimwe na rimwe ikosora amakosa yacu tugenda dukora mu buzima bwa buri munsi kandi yongere itwubake ingingo y'uno munsi rero tugiye kuganira abakunzi bacu bayumve neza twatangiye tuvuga ibintu byinshi bijyanye n'ubucuti ntabwo turi bwibagirwa ariko ko bazaduhuza bakakumporopoza bujuje comment ijana ariko ikintu bita ubucuti mu rukundo ni ikintu gikomeye nimba uzi uburyo ubanyemo n'inshuti yawe
tekereza uburyo ubanyemo n'inshuti yawe uburyo mubitsanya amabanga buryo nk'inshuti zibitsanya n'amabanga ziranywana abyita kunywana no kunywana kunywana inshuti ziranywana mu muco wacu w'ikinyarwanda twagiye twumva ko kunywana cyabaga ari igihango kiri hagati y'ubucuti cyangwa se y'abantu babiri bafitanye ubucuti abantu bakera nyine kunywana umwe yari temaga bari ukwiye nyine yari irasagaga ndakamujyaho agakurura amaraso ye akayanywa watatira igihango nyine hari cyabaga cyatumye munywana ayo maraso yego wagitatira ubucuti bukaba burapfuye noneho bakanabi cyaranabasamaga agapfa yego yes urumva rero niyo mpamvu twagarutse kuri ino ngingo tukababwira tuti ese ubucuti nimba koko hagati y'inshuti n'inshuti cyangwa se y'umuntu n'undi hashobora kuvamo ubucuti bumeze gutyo kugeza ku rwego bananywana bakavuga bati reka tube inshuti reka tubitsanye amabanga bishatse kuvuga ko ubucuti mu rukundo ni ikintu gikomeye ubucuti mu rukundo ni ikintu gikomeye guys ako kantu niko twagarukaho cyane niyo ngingo nyamukuru y'ibintu byose twavugiye hano uko twatangiye byo twatangiye tuvuga burya ikintu cy'ambere kizabafasha kuba ku rukundo rukaganza n'ubushuti uzagirana n'uwo muntu mukundana ubushuti uzagirana n'uwo muntu mukundana uzagaragaza cyangwa se buzatuma rwa rukundo ruganza ikintu cya mbere cy'ingenzi kigaragaza ko ubucuti mu rukundo ari ikintu gikomeye cyane nuko mugirirana amabanga mugirirana amabanga turabizi gukosa bibaho hari ibintu byinshi bigaragaza ko ubucuti mu rukundo bwubaka nyine cyangwa se bufasha rwa rukundo kuganza icya mbere cyo mubikirana amabanga kubera ko gukosa bibaho iyo umwakosheje ubundi igituma abantu babana igihe kirekire ntagaruko amakosa batabaho abakosa bamope bakanashwana ariko babaye bashwanye uko bashwanye undi akajya hanze akanabivuga no bibaze uko ushwanye n'umuntu mukundana bigiye mu bitangazamakuru nyine umumaro w'ubushuti mu rukundo mubikirana ayo mabanga kandi mukanihanganirana mukihanganira hari umuntu wamubikira ibanga ariko ukananirwa kwihangana yego ukabivuga cyangwa se ukamuta cyangwa se utashoboye no kumwihanganira mukaguruka mukajya mu hejuru yego cya gihango kera banywanaga bakavuga bati iki kintu ntikizabe kuko tunywanye no mu rukundo ikibaho nuko iyo mwahanye icyo gihango cyo gukundana ntagupfa gutandukana n'umuntu gutyo gusa iyo yakugoye cyangwa se muri guserera cyane igituma utanagenda burya mubadukurikiye igituma utagenda igituma ugumya kugerageza ukavuga utereka mbe nihanganyeho gatoya n'icyo gihango icyo gihango rero uko mugomeza kucyubakaho ubucuti birakomera rwa rukundo rwaganza so ibindi ni byinshi ubucuti mu rukundo bigenda bifasha bituma mwisanzurana kuki se ubundi bajya bavuga ngo best friends ngo mfite umu best mfite na she biriya bintu ni ibiki ibintu bya best biriya bintu ni of course birashoboka ko mu best ni inshuti yawe usanzwe ariko wibuke ko iyo byajemo she iba ari inshuti yihariye burya ngo best ngo hari igihe aba afite n'amabanga ashe badafite biba kuko hari igihe koko aba ari umukunzi we yego ariko hatarimo ingingo yo kwisanzura nawe akisanzura kuri wa muganga mu kigo isanzura kurushije niba hari n'akabazo cyangwa se ari n'abagurisha ahigisha umukunzi we akagisha wari ukomoje ku kintu kijyanye no kwisanzurana bishatse kuvuga ngo mu bakunzi naho hakenewe amakantu ko kwisanzura kuki se umukunzi wawe ataba best friend wawe biba byiza iyo umukunzi wawe ari na best friend kuko hari igihe wa mu best friend wa best ujya kumugisha inama ndavuga niba ndi umukobwa nkagira ngo best w'umuhungu agiye njya kumugisha inama kandi uko turushaho kuba best nawe aranyikundira cyangwa se nanjye nkamukunda ukazasanga noneho
bivuyemo urwo ruko nyuma babakunzi bacu ehe kubera twabaye besties tukundana none abantu bakundanye rero barahoza ari na besties aha bahahi bari waneza ndiye bavuganaga n'undi birakomeza ababisanzura naho ara ubucuti wabusenya urundi rukundo ya kuki bishatse kuvuga ngo rero ubwo bucuti bushobora kuba mubakundana cyane urukundo ni rusenyuke niyo mpamvu rero nawe ngiye kubanza kukugira best friend ubundi abakunzi bacu bakakunsabira bakakunsabira urukundo nawe kagusaba iwanyu guys nibyo bintu bijye bitandukanye ubucuti mu rukundo ni ikintu cy'ingenzi kubera ko hari byinshi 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 bya bindi ushobora kugirana bya bihe byiza ugirana na best friend ari naho dukunda guprojecta ngo ubucuti mushobora kubizana no mu mubano wanyu nk'abakundana rwa rukundo rukaganza yego rwa rukundo rukaganza twakomoje ku bintu byo kubikirana amabanga kwisanzurana kubwizanya ukuri kugira ute ikindi ni iki kutishishanya ni byinshi iyo uri inshuti y'umukunzi kutishishanya niko kwisanzurana yego niko kwisanzurana yes nta kindi ni byinshi kugurizanya amafaranga inshuti zizuguranya amafaranga hari igihe ishuri utamuguriza amafaranga ukayaguriza best cyane urumva nyine kwizerana kwizerana cya kindi tujya tuva twaranakoze n'ikiganiro kivuga ibijyanye no gusetinga intego no kubwirana ku mitungo donc muri isanzurana kuva ku kantu ka mbere kugera ku kanyuma kugeza nyine naho nibigitagaragara ku maso umuntu ababizi kubera ko mwubase ubucuti mwashyize ubucuti imbere kurusha ibindi byose ya ni nacyo kiba gikenewe niho umuzuba ku rukundo rukaganza akaba umugabo wawe akaba umugore wawe mukarambana bajya batubwira ngo abasaza tukababona bamaranye imyaka za 90 nuko baba barabaye inshuti buriya abantu bakunda n'abatari inshuti baraharugukana umva ntago wajya kwibanira ukumva wakwisohokanira n'izindi nshuti hajya ma muri n'inshuti ariko hatarimo kwihanganirana bigapfa kuba inshuti yawe hari igihe munyuzamo ntimubyumve kimwe nyine mugashwana ariko mwihanganirana mubicamo mugakomeza ariko udashobora kwihangana dodanijemo birangiriraho no muri biriya baravuze ayo inshuti ni umuvandimwe wawe inshuti ni mugenzi wawe inshuti ni wo mukirute njyewe ko mbyumva inshuti mbona ari uwo ari we wese muhuza nyine mu byumva kimwe ibintu byari ibyo ngibyo twababwira ku bucuti mureke dushyire ubucuti imbere mu rukundo rwacu bizarushaho kugenda neza muzakundana ibintu bimere neza urukundo ruganze ibintu birushaho kuryoha cyane ya twavuga byinshi ikiganiro cyo ni ruganze tugana ku musozo n'iki wabwira abakunzi bacu fiete ikintu nabwira abakunzi bacu badukurikiye mukomeze mukore subscribe biragaragara cyane ko muri kudukurikira mugakora subscribe ndahamya neza ntashidikanya ko munasharinga kuri bagenzi banyu mubikomeze mushyiremo umwete kugira ngo tuzuzuze ibihumbi 10 hanyuma tugiye kuzuza 5 bigiye kuzura ya aburisha byuzure tuzagere no ku bihumbi 10 ya tuzava kuri 5 tuhite twihe intego yo kuzuza ibihumbi 10 dukomeze tugende kuzageza igihe nituba tugifite tukiri mu buzima twuzuze n'ibyo bihumbi 100 tugere no muri 1M 5 1M 2M what and what kubera ko icyo tugamije ni uko twagira community nini tukubaka urukundo tukaganira ntago ari kuvuga ngo ni uko tuzi ibintu cyane buryo uganira ibintu ni nako benshi bunguka ibitekerezo byinshi bijyanye n'icyo kiri muri kuganira ugasanga ibintu birushaho kugenda neza niyo mpamvu mba nazanye n'uno mwari tukicara tukaganira burya namwe mu wamuhari nubwo tuba tutari kumwe ariko muri comment muratubwira muti cyangwa se tunahuye ati wawe umukomereza turi kumwe iyo dukomoje ku bintu hari igihe utabyibukaga kandi unabizi ugasanga umuntu agiye kubigerageza kandi urukundo rukubaka
So guys, turabakunda cyane, kura subscribe kugira ngo wari warangije gutubwira. Never, mwiyeretse no n'inshuti zanyu mukabasharinga nabo tukabona ko badukunze no bakora subscribe like niba hari nicyo benda bashaka ko tuganiraho bakatwandikira muri comment ibintu birashaka kugenda neza neza cyane bashobora no kutwandikira dufite nimero tuba twashyizaho munsi mushobora kutubonaho waba ukeneye inama zijyanye cyangwa se ubufasha bujyanye n'ubuzima bwo mu mutwe kubera ko ni ibintu twahuguriwe ndi psychologist dushobora kubahuza n'abandi bashobora kubafasha cyangwa se natwe ubwacu tukakwifashiriza bitewe n'ikibazo ushobora kuba ufite kubera ko nyine ikintu cya mbere nuko tugira ubuzima buzima tukabaho neza tukabana neza n'abantu bacu ibintu bikarushaho kugenda neza twabivuze cyangwa se twagiye tubivuga burya ibibazo ducamo mu buzima akenshi ni ibijyanye n'imibereho itaragenze neza ubuzima bwacu bwatambutse burya niko biba bimeze fiete iyo rero umuntu agannye umutherapist muraganira mugafata umurongo ugasobanukirwa byinshi ku buzima bwawe ndetse ukanagira n'uburyo umenye ubutwaramo ukubayeho cyangwa se buryo witwara bitewe n'imyitwarire uburi kugaragaza muri uwo mwanya cyangwa se n'ubuzima waciyemo mushobora rero kutwandikira tunabahuza n'inzobere nkuko nari mbibabwiye ndetse natwe hari ubufasha tubaha duhereye kuri umu ngubu bwa mbere bwo kwiga tukamenya tukunga ku bumenyi tukabaho neza yego so guys turabakunda cyane naho ubutaha ciao ciao ciao.